Umva, umwana mutoya nigishaga yarandongo, yaranyemeza koko. Ukuntu rero byagenze, umwana w'umunyeshuri nigishaga, hanyuma yari umunyeshuri w'umuhanga mu by'ukuri. Sha, isomo ryanjye yararyumvaga pe, yararyumvaga. Akaba ari umwana nyine kwa kundi wigisha umwana ukumva wishimiye kumwigisha, kuko igihe cyose yazanaga amanota ari hejuru. Kandi noneho hari n'ukuntu uba ufite abanyeshuri, ariko ukagira umwana yumva isomo ariko agashaka no kubaza ibibazo byinshi. Noneho rero urabona hari ukuntu tuba dufite amakarasi menshi, muri karasi imwe ukaba ufitemo nk'amasaha 2 cyangwa se isaha 1. Ubwo rero hari igihe nabaga mfitemo igihe gitoya cyo kubigisha, hanyuma kandi nkabona rwose afite umuhate cyane, ikindi ari n'umuhanga pe. Ikindi yari umwana ugira ikinyabupfura, yari umwana ugira ikinyabupfura, yari umwana nyine ibintu byose yakoraga wabonaga abitwara mu buryo bwo guca bugufi. Hanyuma umunsi umwe rero aza kunsaba ko yazaza nkamusobanurira. Mu by'ukuri ntabwo natindiganyije, naramwemereye pe. Namwemereye, mubwira ko azaza nta kibazo, ari muri wikendi. Ubwo rero wikendi yaje kugera, aza mu rugo kugira ngo amusobanurire. Rero mu rugo ntabwo, urumva muri wikendi nyine baba bagiye gusenga, iyo bavuye gusenga bajya nko gusura abantu, nuko bagira izindi gahunda, kuko nabo niho baba baboneye umwanya. Ubwo rero yaraje, yageze mu rugo asanga ni njyewe njyenyine mpari. Nari nababwiye ko hari umwana uri buze kuza nkamusobanurira, ahari nabo bafashe umwanya wo kwigendera kugira ngo nze kubona umwanya wo gusobanurira umunyeshuri wanjye. Umwana w'umuhungu rero ahageze, nuko ndabanza ndamwakira nk'uko bisanzwe, mukorera icyayi, mutegurira ibyo kurya, ndamwakira rwose nk'umunyeshuri wanjye. Nuko nanjye rero uko mbimuhereje ari gufungura, naje kujya mu turimo twanjye, ndakomeza ndadukora, ngira ibyo ntunganya, ntegura mu rugo, ndakomeza kugeza igihe nawe aviriye ku meza. Hanyuma nza kuza kugaruka turiga, dutangira kwiga, ambaza ibibazo, ndamusobanurira. Ariko nyine nababwiye ko ari umwana wagiraga ikinyabupfura, yari umwana nakundaga, gusa nyine nabonaga ari mutoya, nabonaga atari umwana twajya mu rukundo pe. Gusa nakundaga ukuntu yari umwana ugira uburyo nyine uko nguko yagiraga ikinyabupfura, ni nako byajyanaga n'isuku. By'ukuri wabonaga ko aturuka mu babyeyi bamutoje neza, yagiraga isuku, yari umwana akana k'agasore nyine, nawe urabyumva, twa twana tw'udusore tumaze gusorekara, dutangiye kumera utwanwa, ariko kandi tuzi no kwiyitaho. Ubu. Urumva noneho akarusho yari aje kwa mwarimu we, yagombaga kuza noneho yashyizeho n'akarusho. Urumva noneho rero nari nanamubonye mu wundi mwambaro utandukanye n'uw'ishuri. Mana we, rwose ntababeshye, nkimubona nabonye ari mwiza birenze uko nsanzwe mubona pe. Rero nuko ndamusobanurira, maze kumusobanurira ndamubwira, muhereza imyitozo arakora, ndagaruka ndamukosora, mbona rwose yanabitsinze, byagenze neza, mbona ko ntatakaje umwanya wanjye w'ubusa. Nuko dukomerezaho. Rero hari n'andi masomo ntamwigishaga, ariko nyine ukabona kubera ko yari umwana w'umuhanga, nayo atangira kuyambazaho, nayo ngenda amusobanurira, nayo dufataho umwanya munini, nayo nkajya amusobanurira. Hanyuma aza kugera igihe ndamubwira ni ngaho buruhukaho gakeya, ndaje twongere twige. Hanyuma rero naje kujya mu gikari, hari ibintu nyine byari biriyo, nkomeza kwanura ibintu ari aho ngaho, ari kumusigira telefone yanjye, kuko hari amasomo amwe n'amwe nari ndi kujya mwerekera kuri telefone. Urumva nk'ayo masomo ntamwigishaga, nta bitabo byayo nari mfite. Rero hari ibyo namwerekaga kuri telefone, uretse ko nawe yari afite telefone. Nuko yaje kumpamagara rero, nyuze aho ngaho ndi kwanura ibintu bivana hanze, aza kumpamagara anyereka utuntu kuri telefone. Ntababeshye, mu by'ukuri naramwegeraga nkumva hari ukuntu umutima wanjye uri gukurura ibintu, ukuntu k'urukundo, nkumva hari ukuntu uri gushanyararamo ukuntu, ariko nyine nkihagararaho nk'umuntu mukuru, nkabona umwana nyine ntanabitinyuka kubimubwira, ntatinyuka kumubwira ko mukunda. Hanyuma rero yaje kunkorera agashya. Hari utuntu tw'utuvidewo nyine yaje kugwaho, noneho akajya atunyereka, akanyereka n'amafoto. Nuko yewe n'akabura kaje kugwa, mbona nyine urumva sindi bumusige wenyine ngo njye kuryama, kandi nyine urumva ntabwo byaba ari umuco, nta nubwo waba urimo kurera, ntacyo yaba akwigiyeho. Nyine nabonaga byaba bisa nabi mu by'ukuri, kandi ari njyewe yaje asanga. Nuko naje gufata umwanya rero wo kwicarana nawe, ndaza nicarana nawe, akomeza kunyereka utwo tuntu, ariko turebana, ariko duseka, ako yaseka nkumva ndatwawe, ako shenge yasekaga neza, yasekaga neza kandi pera umwana mwiza rwose, afite umubiri mwiza. Mwana we, none we yari afite ukuntu yaramburaga intoki, nkabona afite intoki nziza. Mana we, nkavuga izi ntoki kuko Mana yanjye, ukuboko kujya atari umuntu mukuru ngo ankoreho, ariko nyine nkakomeza nkihagararaho. Nuko ubwo rero yaje kugera igihe ankoraho, akaza aza nyine akajya anyegera, ari kunyereka, nanjye nzamwegera. Urumva nyine igihe ntababeshye rwose cyane ko urukundo kari karimo, ariko nyine ngatinya kuvuga kubera inshingano. Nuko ariko urumva nyine kari akana nyine ntabwo mu by'ukuri ntabwo yari akana. Nimvuga ngo yari akana, ntumve ko kari akana gato cyane, ahubwo nyine babana nyine abasore batangiye gusorekara. Ariko pe, uyu mwana, Mana yanjye, yari romantique ukuntu, ugakomeza kunyura ku tuntu, tugenda twegerana twegerana. Nuko birangira rero atangiye kujya ankoraho, ankozaho za ntoki. Yo, ariko sinababwira ngo azinkozaho bwa mbere numvise bimeze gute. Numvise nambwira ngo zindekereho, ariko nyine nawe nta gahunda yo kuzinkuraho yari agifite. Wabonaga rwose nawe byatangiye guhinduka, ariko nyine nimba ari no kubera ukuntu nari namwitayeho bwa mbere, mwakira nanamwigisha, nawe nyine ntabwo yarantinye, ariko ntabwo yantinye cyane. Nuko hanyuma rero aza kuza anyegera, ankoraho. Uko ankoraho nkumva ndi kugenda mpinduka. Mana we, nkajya ngenda mpinduka mpinduka. Arangije nanjye nkamukoraho nyine, nawe urabyumva, nanjye nkamukoraho, nkagenda mukoraho ahantu hose, urabyumva nyine. Twari turi muri salon. Mana we, arangije aranyegera, arangije aranyegera. Amaze kunyegera nashidutse mva yazamuye ukuguru agushira mu ntebe, ukundi kuguma hasi. Ndangije nsa n'uwicara hagati y'amaguru ye. Umva, arankorakora, nanjye nkamukorakora, akora mu misaya, amukora ahantu hose mu mutwe. Mana we, urumva noneho ntabwo nari nambaye imyenda nyine minini, nari nambaye utwenda dutoya turi sexy nk'umuntu wari uri mu rugo. Mana we, nyine nari nambaye akantu k'agakanzu koroshye, noneho akagakoraho, akagenda akazamura gake gake, agakora ku matako, ariko ari kunsoma, akankora ku matama, akankora ahantu hose. Mana we, noneho numva ndashize neza neza. Mva noneho ndangije nanjye noneho numva umubiri wafashwe cyane, numva nta garuriro, numva kwihangana biranze. Umva, nanjye ndataka, nawe urabyumva, ndataka, ndamusoma, ndamusoma. Mana we, nkamusoma ahantu hose, nkamukorakora ahantu hose. Irangije mva naje gushiduka ka gakanzu nyine kazamutse. Mana we, ari kunkoraho, nayankora nkumva yo Mana, nkumva nyine ndi meze neza, nkumva aho hantu sinshaka kuhareka, sinshaka kuvaho nyine muri izo feelings, nkumva nyine ndashaka kutuguma tumeze gutya. Ubwo rero yari yambaye agashati keza rwose. Natangiye noneho nanjye musoma. Ndangije uko nkomeza kumusoma niko nagiye noneho mfungura ipesu, ngenda mfungura icya mbere, mfungura icya kabiri, ngeze ku cya gatatu ngifunguza amenyo. Mana we! Ndangije ndagenda musoma ahantu hose, ndamusoma, ndamanuka, noneho musoma ku nda. Mana yanjye, mbega ibintu byiza we! Mbega, mbega! Noneho umwana arashyukwa. Noneho mva, yari umwana mutoya, ariko nyine yari afite imboro ndende, imboro nziza yaraye. Baba we, mbega umwana! Mva, yarakubiye, cyakora yarakubiye pe. Ubwo agashati nahise ngakuramo, ndangije ndamanuka mfungura ipantaro. Nageze ku ipantaro ndayifungura yo, ndangije ndamusoma, musoma ku nda, ndamusoma ku nda, ngenda nzizaho ururimi, ndazongera ndazamuka, ndongera ndamusoma. Ubwo nawe niko agenda ansomagura ahantu hose, agenda ankora ahantu hose. Ndangije mpfa nashidutse nyine twagiye kwisanga, twisanga ipantaro ye namaze kuyimukuramo, nanjye aka gakanzu uko agenda ankuraho, agenda akazamura, akazamura, akagejeje mu mabere. Mva, ndamufasha, mpita ngakuramo, ngashyira aho ngaho ku ruhande. Ubwo nibwo yahise afata sous-vêtement yanjye. Umva, mbega umwana, mbega umwana! Mva, karanswereye, ndavuga cyakora. Umva, yahise afata sous-vêtement yanjye, ayifatisha amenyo, arangije arayimanura gake gake, agenda akoresha ururimi ku itako. Umva, arankorakora, numva noneho ndashize neza neza. Agenda akora ahantu hose. Mana we! Umva, noneho birangira amiritse mu ntebe yo, turyama mu ntebe, muri ya ntebe. Umva, umwana yarandongoye, yarayifashe, ahita yinjizamo, aranzwera, ararongora, ararongora, akajya acumita, agacumita, agacumita. Yesu we! Ndataka, ndataka, nkajya mvuga ngo uko nkomeza gutaka nawe akajya acumita, yongera acumita, yongera acumita, agasubiza, yakongera, akongera agacumita. Mana we, Mana we! Arandongora, ndavuga cyakora Mana y'isi n'ijuru we! Ndavuga, nkajya mvuga, nkataka, nkavuga ndagukunda, nkavuga ndagukunda. Mbega ndavugishwa! Mana we, ndavugishwa, ndataka, akana ntikatuza, agafata amabere kakayasomagura, kakayafata, kakayakanda, kakayegeranya. Mana we! Noneho numva ndashize neza neza. Ajyaho noneho, mbega akana kazi kunyaza! Mana we, karanyaza, karanyaza, karancumita, kakakongera kagakuramo, noneho amazi akaza. Yesu, mbega akana we! Kari gafite imboro nziza ndende wa muntu we! Yari isiramuye, imeze neza. Maze noneho ndangije nkakomeza agataka, nako kagakomeza, nako gakomeza. Naramukunze, ntiyacikaga mbese ngo acike intege iwapi. Mana we, yarakomezaga agacumita, ugacumita, ngataka, agataka, nanjye ngataka, akankora ahantu hose, akaza agakora kuri rugongo, agakoza umutwe. Noneho yakozaga umutwe kuri rugongo, Mana yanjye, nkumva ndasaze. Mana we! Umva, umwana yarandongo, yaranshumita, ndavuga cyakora uzi guswera pe. Numva uwo mwana ndamugutuye, yaranswereye. Ndavuga: "Cyakora mbega umuswera nawe icyo gihe, umva ndagutuye pe."